Urukundo rw'Imana ni rurerure cyane urw'Imana idukunda na warurondora Imana ni rurerure cyane urw'Imana idukunda na warurondora urukundo rw'Imana ni rurerure cyane urw'Imana idukunda na warurondora urukundo rw'Imana ni rurerure cyane urw'Imana idukunda na warurondora urukundo rw'Imana ni rurerure cyane yatanze Yesu kubera idukunda urw'Imana idukunda na warurondora ni rurerure cyane urw'Imana idukunda na warurondora urukundo rw'Imana ni rurerure cyane urw'Imana idukunda na warurondora urw'Imana idukunda na warurondora Haleluya, haleluya. Twongeye kubasuhuza abadukurikiye mu Kakarangwa TV, yaba abo mu gihugu cy'u Rwanda, yaba abo hanze. Turabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Amen. Dushimye Imana ko ari umukozi w'umuhanga, ko twongeye guhura mu kiganiro nk'iki cyo kugira ngo twumve neza y'Imana. Imana ishimwe. Tugeze mu kanya keza ko gutangira gusenga. Reka dusenge Imana, dusengere akanya tugiyemo ko kumva ijambo ry'Imana. Nitumara kuganira ijambo ry'Imana, tubashe kugira icyo ritwungura. Imana ishimwe. Reka twakire Nawome asengere ijambo ry'Imana tugiye kumva. Reka Uwiteka Imana ishobora byose, uri imbere y'amaso yawe Data isaha nk'izi ngizi. Tubanje kugushimira n'ukuri kuko watwemereye uyu mwanya tukaba tugihumeka umwuka w'abazima. Izina ryawe nirihambazwe. Turagushimiye isaha nk'izi ngizi rero Mwami, n'ukuri tugushimiye ko warinze ubugingo bwacu. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Tugiye mu mwanya w'ijambo ryawe rero natanya kubahwa. Nyemerera Data ugiye kuri tugezaho Data ntaba ari we, ahubwo Data tumuhagaritse mu maraso yawe. Nyemerera Data kubera igikoresho, kandi nawe Data umwiyoborere kuko uri Imana ishobora byose. Natwe tugiye kumva, rekuduhe kumva no kumvira. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen. Haleluya. Imana imuhe umugisha Nawome. Dutangije ikorasi ivuga ngo urukundo rw'Imana ni rurerure cyane. Haleluya. Urw'Imana idukunda nta muntu warurondora. Imana ishimwe. Urukundo rw'Imana ntago rugira umupaka, ntago rukunda barebare ngo rusiga abagufi, ntirukunda abanini ngo rusiga abato, ntirukunda umukire ngo rusiga umukene, ntirukunda umwana ngo rusiga umugabo, ntirukunda umugabo rusiga umugore cyangwa umusore cyangwa umukobwa. Urukundo rw'Imana ngo ni rurerure cyane. Urw'Imana idukunda. Haleluya. Nta muntu warondora uko rungana. Imana ni ishimwe.
tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana mfite ariko intego mfite kano kanya iravuga ngo twikunde haleluya nkuko uko ukunda mugenzi wawe ariko nawe wikunda haleluya uko mugenzi wawe umukunda ariko nawe wikunda niko intego y'ikigisho mfite ivuga reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Luka ibice 10 turava ku murongo wa 25 Imana ishimwe Luka ibice 10 umurongo wa 25 turasoma haranditse ngo umugani w'umusamariya w'umunyambabazi nuko umwe mubigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza ati mwigisha nkora nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho nawe aramubaza ati byanditswe ngo bite mu mategeko icyo uyasomamo ni iki aramusubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda Yesu aramubwira ati unsubije neza nugenza utyo uzagira ubugingo ariko ushatse kwigira ariko ushatse kwigira shyashya abaza ariko uwo ashatse kwigira shyashya abaza Yesu ati harya mugenzi wanjye ninde Yesu aramusubiza ati hariho umuntu wavaga Yerusalemu amanuka Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga asigaje hato agapfa nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye aracyikira arigendera n'umurewi ahageze nawe abigenza cyo amubonye aracyikira arigendera ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho amubonya mugirira impuhwe aramwegera amufuka inguma amwomoza amavuta ya elayo na vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza bukeye bwaho yenda idenariyo ebyiri azihanyira icumbi ati umurwaze kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse noneho utekereza ute muri abo batatu ninde wabaye mugenzi uwo waguye mu bambuzi aramusubiza ati ni wamugiriye imbabazi Yesu aramubwira ati genda nawe ugire gutyo amina haleluya tusomye ijambo ry'Imana haleluya tusomye ijambo ry'Imana ngo ni umugani w'umusamariya wagize imbabazi Yesu ari kubwiriza abwiriza abantu ku buryo bagomba kwikunda nk'uko wagomba kwikunda kandi uko bagomba kwikunda ariko bagomba gukunda na bagenzi babo noneho uyu munyamategeko aramubaza ngo mbese ubundi bw'uwo muntu yaba ameze gute mbese ubundi uwo muntu yaba yakoze iki mbese ubundi uwo muntu yaba ameze ate yaba arusha iki abandi haleluya arangije ngo aramusubiza ati ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe bwose Yesu aramusubiza ati umuntu agomba gukundisha umutima we wose Uwiteka akamukundisha ubwenge bwe akamukundisha imbaraga ze ibye byose akabikundisha Uwiteka Imana ye arongera ngo amubaza ari kumubaza nk'umuntu utabyumvishije noneho Yesu ngo amuha urugero aramubwira ati ariko se reka mbanze nkubaze ko hariho umuntu wari uri kwigendera yiviriye i Yerusalemu yigendera abambuzi bakamuhagarika aramubwira ati uwa mbere yaratambutse umutambyi agera aho yari yakomeretse arigendera
Haza umurewe na waramureba arigendera. Nyuma haza umusamariya kazi ufite imbabazi ngo aragenda aramwegera. Haleluya. Ngo arangije kumwegera, ngo aramuhagurutsa, hamwomora inguma, hamusiga amavuta yayo, arangije ngo amujyana mu icumbi, arangije ngo aramurwaza, amaze ngo kumurwaza. Haleluya. Arangije ngo kumurwaza. Vuga ngo arangije kumurwaza. Haleluya. Arangije kumurwaza. Imana ishimwe. Haleluya. Arangije ngo aramugenda amusigiranye icumbi ngo aramubwira ngo rero noneho. Haleluya. Munsigaranire ariko ibizaba cyangwa ibindi uzakoresha nabyo ningaruka nzagera gute nzabikwishyura. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu aramubaza ati ese muri aba batatu ni nde wakoze neza? Aramusubiza ati wakoze neza ni uwamugiriye imbabazi. Genda nawe ubikore gutyo. Muri iyi minsi reka tugire imbabazi. Haleluya. Muri iyi minsi reka abantu babashe kumenya kwikunda banakunde bagenzi babo. Nimba wumva wambaye wimve ko na mwene se yakwambara. Niba wumva hari icyo uri yakagira igisigara ubashe kwibuka ko hari mwene se. Niba ufite inzu nyinshi hari icyo akorera umuntu ukamucumbikira. Niba umuntu akugeza abwije nabi kavuga ngo agenda aragenda aho kujya umubwira uti ryama mu gitondo ugende. Nugera kumurwaye ntuzamusige ku nzira uzaba umusamariya w'imbabazi. Imana ishimwe. Haleluya.